Hello, my beautiful people. Mumeze neza, murakaza. Hello, my beautiful people. Usangiza ibiganiro byanjye abakunzi by'abanye. Ah, mwana wenda byishye. Hello, my beautiful people. Mumeze neza. Ni cook with Claire. Ndego kusatsa. Hello, my beautiful people, mumeze neza, muhawe ikaze kuri Cook with Claire, amazina yanjye nitwa Claire Mbabazi. Uyu munsi tugiye guteka ibirayi. Ibirayi bigizwe n'intungamubiri nyinshi, ariko buriya iyo tubihase hari intungamubiri tuba turiho turatakaza. Uyu munsi turarya ibirayi bidahase, tubimenyereye kubibona mu kabari, kwa kundi babiteka bakabirunga bagashyiraho ikirungo. Uyu munsi rero tuzaza kuza kubikora mu rugo, ariko bitandukanye n'uko biba bimeze mu kabari. Niba uzi uhora urya ibirayi bihase buri gihe ni ikibazo. Benshi tumenyere ko tubirya mu kabari byasizwe ibirungo. Uyu munsi ngiye kwereka ubundi buryo bwiza wateka ibirayi. Ntabwo tugiye guteka kinigi, ni twa turayi dutoya bakunda kwita nyirakarayi. Abantu rero batuye ahantu hari ibitoki, abantu babaye mu rutoki, murabizi cyane. N'uturayi dukunda kwera mu rutoki cyane, tuza ari dutoya ariko turaryoha, tugira gu nziza idasanzwe. Nizere ko rero mugiye kubibona ubundi buryo bwiza bwo gutekamo ibirayi. Turaza kuza kubana tubereka uko bigomba gukorwa intambwe ku yindi. Ubundi ikirayi kimwe umuntu kigizwe n'intungamubiri nyinshi. Mu kirayi kimwe turasangamo karori zingana n'ijana na cumi, dusangemo za potasiyumu nyinshi, turasangamo ka vitamine C ingana na 30%, turasangamo potasiyumu ingana n'15%. Murarubona urutonde rw'ibintu byose nakweretse bigizwe n'ikirayi kimwe. Ibaze rero iyo uriye ibirayi bigeze kuri bitanu cyangwa se bitandatu, intungamubiri uburiye byongeyeho ukabirya nta ntungamubiri ntoya itakayemo kubera ko wiriye n'igishishwa cyayo kiriho cyose. Turakoresha amavuta asanzwe y'ibihwagari, turaza kuza gushyiramo na blue band. Ako udafite blue band ushobora no gukoresha beurre unsalted butter. Ni beurre itari mu munyu, n'ibirungo harimo tungurusumu, hakabamo romare ndetse na persil. Turi buze kuza gukoresha turimo turarunga kugira ngo bise neza. Noneho n'igitunguru kimwe na bya birayi. Ibirayi rero ikintu njya gukora cya mbere ni ukubikata. Ubwo ubaye ufite ibirayi binini wakatamo inshuro nyinshi, ukongera ugakatamo na gutya, kuko abaye ari kinini wakatamo ubusate buto buto, nibwo buba busa neza. Ibirayi ugomba kuba wabyogeje neza bisa neza, kuko urabizi biba biriho imyanda, biriho ibitaka, kandi nta muntu ukeneye kurya imyanda. Ibirayi tumaze kubikata byose, noneho tugiye kubiza amazi kugira ngo bibanze bibiremo gato, tubone kubishyira mu mavuta. Amazi yabize nibwo tugiye gushyiramo ibirayi, ko ngiye nkunda amasote abijije. Okay, tubize iminota nk'itatu, ine, itanu, ubundi tubone kugera gute kuza kubikarangamo amasote. Biri kubira, ni byiza gushyiramo umunyu mukeya. Mu gihe ibirayi biri kubira iminota itatu cyangwa ine, tugiye kuba turi gutunganya ibyo turi buze kuza gushyiramo. Romarin nshyiramo uduce tubiri. Urayibona intungamubiri zigize romare zose zirimo, tungurusumu. Nkunda tungurusumu nyinshi, ushobora guhitamo kuzisekura cyangwa se ukazikata gutya, byose birashoboka. Tugeze rero kuri rya banga ryo gukata igitunguru. Iyo ukase igitunguru ukarira, hari uburyo ugomba kubikora, hari uburyo butatu. Nzajya mpora mbugerageza turebe ubukunda ni ubuhe, tunarebe niba koko batubeshye. Uburyo bwa mbere ni uko ngo ushobora kugikata gatoya ukagashyira aha ku gutwi, ubundi ukagikata ngo ntabwo ubukirize. Let's try together. Reka tugerageze twembi twese hamwe turebe niba ntari burire nindira ibi biraba bipfuye. Tuzagerageza uburyo bwa kabiri. Okay, ndebe ko ndi burire.
Ninarira shira babikora nindira nyine. Cyaza nkurira nta uri buguhoze. Ushaka umuntu uri bumpoze. Nindira bumpoze muri comment. Nindira bumpoze please. Umuntu yarira ko kafite abakunzi bangana namwe burya kabura umuhoza. I know murahari mwanyita. Ariko bishobora kuba bikora ubusa kongeza angana ntararira. Ariko ndakumvamo mu maso karanjyamo gahoro. Kararyamamo ibingibi ntago bikora. Ibi birandiye ndarize kandi nagikora ariko bije nyuma ubutanzagerageza ubundi buryo bwa kabiri persire rero utudutwe simba dukeneye tu ndadukata nkatujugunya tura chopping chop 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 ndara persire cyane ngiyewe zisa neza mu byo kurya zihumura neza ibyo kurya ukadekoresheje bari nese cyane niba byahiye noneho kwemaze akanya bibiri fati foke yawe ugerageze nubona basha kwinjiramo ndabona byahiye singomwe ngo bishye cyane twazimya ubundi tukabikaranga amavuta niyo tugiye gukarangisha uburyo bwa mbere ndaza kuza kubereka uburyo bwa kabiri twabitekamo bitewe n'icyo wishimiye akaba ari bwo nabwo wakoramo tutabishize mu mavuta menshi ubwo buryo bwa mbere tujye gukora dufashe kuri ya mavuta ashyushye twatumaze gutekesha ibiti dushizemo make ashoboka urabibona ukuntu angana make gukaranga igitunguru gusa noneho tuzakongeramo na margarine ikiko kimwe uburyo bwa kabiri ni ukubiteka muri ubu buryo tutitaye ngo bimeze gute tugiye kubiteka bishye gutya biba bise bikarangwa icyarimwe utaza kuza gushyiramo n'ibirungo byose mu mavuta mu gihe biriya biraza kuza gukarangwa gutya byabanje guhishya mu mavuta menshi babona rero badakunda ibintu by'amavuta menshi ubu nibwo buryo bwiza njye naguhitiramo nabwo nanjye nkunda ko nashaka gutataye yanjye tugomba guhora turi beza bigiye gushya nimbona byamaze guhindura ibara rimwe nongere mpindura irindi bara ahandi ku ruhande ku buryo ndaza kuza gushyiramo na bya birungo twashyizemo kare bya bitunguru twa dupesire twa utuntu twose kugira ngo bize kuza kuba bihiye bimeze neza ubona ko byatangiye guhinduka uruhande rumwe yego wow biri kugenda biba brown ngenda mpindura kamwe ku kandi nakongeramo n'umunyu rero kunyu nshaka gushyiramo kaba kangana turashyiramo amavuta makeya cyane kuko twamaze kwivana amavuta already kugira ngo dushyiremo ibirungo bize kuza
kuryoha ni nk'ikiyiko kimwe ugereranyije nkwereke bizagaragara ubona ni nk'ikiyiko kimwe cy'amavuta ubibona ushyiremo ka blue band kahumuza neza ibirayi akayiko kamwe ubwo tumaze gushyiramo ibirayi rero na margarine tugomba gutashyiramo ibirungo bindi byacu byose twateguye tungurusumu muhumura tungurusumu uraza kwinjiramo neza wow byatangiye no kugenda bihinduka urabibona dushyizemo ibitunguru dushyizemo romare ubona ko byatangiye guhinduka brown birahumura neza nakongeramo umunyu nakongeramo magi aho bigeze aha magi imwe irahagije kuko ibirayi ntabwo ari byinshi karomare karahumura neza tumare mu birayi ndabikunda cyane ushobora no gushyiramo teyi udafite romare teyi nayo ni nziza cyane ikirungo cya nyuma ni persil sinkunda no gushyira persil ku isafuriya ku isahani dushyiriramo nyuma nkagaraguraho isegonda rimwe nkabona gukuraho aho ibirayi byacu byahiye ubu ngubu birarangiye ibyo kurya bigeze ku meza reka dutestinge twumve bimeze gute ngwino rero usangire nanjye karibu ku meza gusa ndabona bisa neza nizere ko uko bisa ari nako biryoshya ngo ngiye kizere ndagifite wow nkunda ubutunguru rero bwashiririye gutya bon appétit biraryoshye birahumura neza birasa neza noneho by'umwihariko utu dutunguru turimo uturungo turimo umuntu aba yakaranze nyuma amasote ntabwo aryoha kubera ko watetse amasote ibirungo umuntu ashyiramo nyuma arimo arabishyira muri aya mavuta rero na ka kabeya cyangwa se ya blue band niyo ituma biryoha cyane kurushaho wow biraryoshye vraiment ushobora kubirisha imboga ku ruhande n'isosi ukaba washyira agasosi ku ruhande ariko njyewe nkunda kurya ibyo kurya by'umunsi
Wow, ibyo kurya byari biryoshye. Nkomeze kubashimira ukuntu mukomeje gushyigikira iyi channel, mukora subscribe ndetse munakora like. Ikindi kintu cyose mwifuza ko nateka ni mujye muri comment down below, ubundi mumbwire duteke icyo ubutaha. Niba mwanabigerageje bikaba ryohera, mumbwire uko byari bimeze. Mwakoze cyane, yari Claire Mbabazi. Mwah, see you.